Okay, nk'uko mubizi ni wa muhungu wanyu Iradukunda Jiva, Ira Official, niko muyizi kuri ya channel yanyu. Okay, kuri uyu munsi rero mbafitiye indi nkuru ya bazida wanjye, ariko twamwita ikibazo nuko ariko nta nubwo ari ikibazo, igisubizo nuko ari umukobwa, njye nkaba ndi umuhungu. Okay, rero iyi nkuru, umutwe w'inkuru utangiye uvuga ati DJ Ira yahawe ubwenegihugu bw'umunyarwandakazi. Ese ubundi DJ Ira ni muntu ki? Nibyo tugiye kureba ahangaha. Okay, ibyishimo ni byose ku Murundikazi Iradukunda Grace Divine, wamamaye nka DJ Ira mu kazi ko kuvanga imiziki, nyuma y'uko Perezida Paul Kagame amwemereye ubwenegihugu bw'u Rwanda kuri uyu wa 16 Werurwe 2025, agahita asaba ababishinzwe kubikurikirana vuba, uwo mukobwa akabuhabwa. Ni nyuma y'uko uyu mukobwa wari mu bihumbi by'abaturarwanda bari muri BK Arena, bagiranye ikiganiro na Perezida Paul Kagame muri gahunda yo kwegera abaturage. Ubwo yahabwaga ijambo, yashimiye Paul Kagame watumye abana b'abanyamahanga bahabwa amahirwe angana n'ay'Abanyarwanda, bikaba uko ku mwana w'umuhungu n'umukobwa. DJ Ira yavuze ko yagiriye amahirwe menshi mu Rwanda, ndetse akaba yifuza ubwenegihugu akitwa Umunyarwandakazi. Uyu mukobwa w'imyaka 27 amaze igihe ari umwe mu bakunzwe mu rwego rw'imyidagaduro mu Rwanda, dore ko yacuranze mu birori n'ibitaramo bitandukanye bikomeye, birimo ibya Miss Rwanda muri 2017 na 2022. Yacuranze no muri Trace Award na Festival muri 2023 no muri na Basketball Africa League. Yanacuranze mu mikino yo gushaka itike y'igikombe cy'isi cya FIFA muri 2023. DJ Ira yavukiye i Gitega mu Burundi ku wa 7 Nzeri mu 1997. Mu mwaka wa 2015 yaje mu Rwanda gusura mubyara we DJ Bisoso, wari usanzwe akora umwuga wo kuvanga imiziki mu Rwanda. Nyuma yo kubona uko DJ Bisoso yinjiza amafaranga menshi mu ijoro rimwe, byamuhaye igitekerezo cyo kuba nawe yavanga umuziki kinyamwuga. DJ Bisoso niwe wamwigishije kuvanga umuziki, atangira kujya acuranga mu birori bitandukanye, ndetse atangira kubona amafaranga ku buryo anoherezaho abo mu muryango we i Burundi. Mu mwaka wakurikiyeho wa 2016 DJ Ira yatangiye kumenyekana cyane, maze ashyirwa mu ba DJ bacuranze mu irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar. Imyaka yakurikiyeho nayo yaje kumuhira, avanga imiziki mu birori bikomeye n'ibyo kwamamaza umukuru w'igihugu mu bihe by'amatora. Kuri uyu munsi rero, nako muri uyu mwaka akaba ari nabwo yaherewemo ubwenegihugu, akaba ari nawo mwaka yakozemo ubukwe. Ni inkuru nziza cyane kuri uyu mufana bita DJ Ira. Mugube mudufollowinge njye na DJ Ira, dore ndi musaza we, nanjye nawe ni mushiki wanjye. Ciao ciao. Icyo musaba nta kindi, urakizi, nimba waranagikoze thanks. Wowe tuzabere kuma twibanire mu makuru agiye atandukanye, yaba politike, entertainment ndetse n'ayandi. Icyo nazabana ni amakuru ya siporo. Ciao ciao.